Kristo Yesu. Amen. Hari nyise dusengamo. Yego. Babwira ngo uyu munsi Imana yakoze. Yego. Uyu munsi ngiye Imana ikora. Ministeri ngomba kuza muri ministeri iri imbere muri Kigali ku isi yose. Bwira mugenzi wawe ngo abanyamagambo yumve icyo Imana igiye gukora. Uyu munsi ntabwo nshaka ko itabara bakure. Igutabare wowe wicaye mu mwanya. Papa nakubonye nakwibuka mu mitara wanyibutse profete Fiston na manivuga urabona ko umwana akiri mu bihe byiza uyu munsi urayibona neza naje
ari byo twe tugikomera Tu vas
akirinda kukuruta hari byo twakoranye n'Imana abantu batanu se ko basara babona ibintu si byo twakoze turi kimwe mutanu basi kibanda dukoresheje ibitangaza aho ntabwo nyumve neza nibutse kwikinga n'umunsi naje n'indare naraye nyinshi nani umunsi naje abari mfatiye kugira ngo ugere hano Yeah.
Kukuta,